ikaze kuri za film tv hashize igihe mutegereje umunsi nyambo nayo niki bazabahuye ibihe bitari byoroshye kandi bitari byoroheye buri umwe uri mukunzi w'ifilime nkuru no ariko yanyuze abatuye iyi si mbere yuko tugaruka kuri filime tubakiriye dutya ubundi tugaruke by'umwe ariko kuri My Heart series. Igitekerezo shingiro cy'ifilime cyahereye ku bufasha. Ubusanzwe bufasha si igitekerezo gishya. Ibyo bivuze ko hakabaye hari n'abandi bakeneye igitekerezo gisa neza nk'iki ngiki. Reka twibaze, ubundi wowe ugiye gufasha umuntu washingira kuki? Warebera kuki? Wamuha ubufasha bungana iki? Niwitegereza neza aya mashusho, urabona ibiceri birenze igiceri kimwe. Ni ubufasha bwahawe uyu mugabo mu bihe bitandukanye n'abantu batandukanye ku bushobozi bwabo. Ariko watangazwa cyane n'icyo ibi biceri byakoze. Ibi biceri byabyaye inote. Byabyaye inote za 500, 1,000, 2,000 ndetse n'inote nkuru y'u Rwanda 500,000. Bisobanuye ko nta muntu runaka wagenewe gutanga ubufasha mu gihe runaka kandi nta n'umubare wagenwe cyangwa igipimo runaka cyo gutanga ubufasha. Muri make buri muntu afasha uko ashoboye kandi ashobojwe. Wifashishije nimero iri kuri screen yawe ushobora kugira icyo wakora tukagira undi muntu twafasha. Yatangaje cyane ukuntu umwana wo mu gikoma cy'avoka nk'uko abubu babivuga, umwana wabayeho mu buzima bw'isi umeze nka ice cream, ubuzima bw'uburyohe. Yagize gutya ati ntangereka ngira undi muntu nafasha. Ubundi matwiki hashye koko. Atitaye ku muryango akomokamo, yakoze icyo benshi bita nko kwinjira mu itanura agira umuntu afasha. Iki gitangazo cyabaye muri Afurika, mu Rwanda, muri filime y'uruhererekane yitwa My Heart series. Ntiwaba ubeshye uvuze ko iyi ariyo filime ya mbere mu Rwanda. Tubonereho no gushimira buri mukinnyi wese ukina muri iyi filime. Urukundo ruri muri iyi filime rumeze neza neza nka rumwe Yesu Kristo yigishije abantu ati nimukundane nk'abana bato kandi mureke abana bato bansange. Tuboneraho gusuhuza ba bandi twakinannye agapira Karere, Sinabyaye ndetse na Kagomba. Ubwo bimeze bityo reka dusuhuze n'aba. Reka dusuhuze ya nshuti yayo umwihariko mwakinannye kibari ko mwabakobwa mwe, mwabamama mwe, mwabadamu mwe. Reka dusuhuze kandi babana za nshuti za Rwarungano mwakinaniye biye biye za Bariyesha bya Byicundu ya minyenga itandukanye wa munyenga wo gucunga ipini cya kinyenga cyo mu ngorofani. Uru ni urukundo gusa utari mu buryarya. Abandi batwiyenzaga tukabamena n'amatopito tukakubita kamari mari tukarya iminyenga
tugakina ku igare karenza tugakina karere agapira tukagatera gutashya tutabikozwa turimo two mu rugo tutadukorwa amasafuriya tukayikorera amazi tuyakura kure mwarakoze cyane ibaze nawe kuva kuvoma amazi uvomye ukayageza mu rugo yashize kubera kuyatanga ni urukundo rw'abana ibuka ya nshuti yawe ku ishuri mwigenye pirimeri kera cyane ku mashuri ya ntebe wicaragaho bamwe bicaraga inyuma abandi imbere ukaba ufite umusangirangendo wawe rukumbi mutahana uvuye ku ishuri byari bitangaje kandi ntibyari byoroshye tugarutse kuri filime yacu ibi byose twavugaga twashaka kugaruka ku rukundo nyarwo byibura ahantu ruboneka ahantu rwagaragaye cyane kandi rwatinze ni mu bana bato ni ku babyeyi ni urukundo rugaragarira mu buryo bwinshi butandukanye cyane igihe uhezwe n'undi muntu abo umubyeyi wawe abo umuvandimwe wawe abe nyogokuru cyangwa sogokuru urukundo rugenda rugira ishusho itandukanye benshi barukora ntacyo bateganya nta yindi ndonyi nta kindi kintu bateganya cy'inyungu habe na gito nk'uko Yannick yabyeretse Nyambo ibitangaza birahebuje kandi biraryoshye cyane ibaze nawe kumara iminsi irenga icyumweru utegereje umukunzi wawe ukagumya wambaye ka kenda yakuguriye nk'uko benshi bagiraga bati ndaza kugutegereza hamwe duhurira hagati y'ibiti bibiri ijambo ryamenyekanye cyane mu ndirimbo zo hambere mu Rwanda icyo gihe ryasaga nk'aho nta gisobanuro rifite rwose igisobanuro cyaryo ntacyari gihari kandi nticyumvikanaga ku rubyiruko rw'ubu n'urungano rw'ubu gusa My Heart Series yaje nk'igisubizo cy'ibyo benshi bibaza aho bamwe bagira bati si urukundo nyarwo rubaho bamwe bagasubiza bati reka rwose winabivuga ayo ni amahomvu n'uburyarya niba adafite icyo agushakaho ubwo ufite icyo umushakaho gusa si byo kuko ari ibihamya by'uko urukundo nyarwo rukibaho kandi ruriho koko kandi hariho abarufite bakunda abandi nta kindi kintu bateganya nta yindi ndonyi urukundo gusa rukiyoborera ese hari isomo iyi filime yakusigiye iki kintu wabwira umuntu utaragize amahirwe yo kureba filime ese biroroshye gukunda umuntu ubana n'ubumuga runaka ese biroroshye kumukira akunda umukene ese biroroshye kwihindura undi muntu kugira ngo utsindire umutima w'uwo wakunze ese ibintu umuntu agukorera bigaragaza ko ari ugukunda ni cyo igihe cyiza wamarana n'umukunzi wawe iyi ni za Fame TV
subscribe ubundi tubane no muri video zikurikira. Comment yawe ni inkunga ikomeye cyane kuri channel, kandi ibitekerezo byawe turabyubahiriza.